iyo umubyeyi acumuye, iyo umubyeyi akoze ikosa, byose bigera ku mwana. Ni nk'uko aba yariye ibiryo, ibiri kintu cyose ashize mu nda kigera ku mwana. None se Ingabire, umwana aremanywa ntizishobora kubatsinda? Ntimumugireho ububasha? Ibyo birashoboka, ibyo ngibyo byo birashoboka. Ni nayo mpamvu dutangira akiri mu nda ya mama we, kuko tuba tuzi ko mama we ntabwo atunganye bihagije. Umuntu ni mugari kandi aba yarabayeho igihe kirekire. Aba yarabayeho igihe kirekire? Kuva avuka kugeza ku myaka agezeho aho ari we atwitiye, hari byinshi aba yarakiyemo, aba yarakoze. Aho twamupatiye, aho twamutongereye, aho twakoze ibihango nawe, urumva? Ibyo byose ni ibintu turimo biba biri mu mubyeyi. Umwana aba ari kurwana nabyo, urumva? Intambara z'umwana ziba zirimo kurwana nabyo, tubyanze. Ariko kubera ko ari buri kintu arya, buri kintu akoze, biriya bigera ku mubyeyi. Umubyeyi we ubwe atafashije izo Ngabire, Ingabire zirazima, zigera aho ngaho, zigasa nkaho zirahari ariko zidafite sapoti. Rero iyo umwana avutse, izo Ngabire tuba tugomba kuzizimya burundu. Niyo mpamvu dushyiramo indwara cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo batugane, batugane tuzizimye burundu. Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani, Kristo Yesu akuzwe. Mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio, kuko wenda hari abazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo. Impamvu ntitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho. Ku intego yatumye urubuga rubaho ni ukugira ngo twungurane ibitekerezo, ariko tugamije kurwanya ubuyobe, tugamije nanone kurwanya Sekibi. Kera nkiri umukarisimatike muto, dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani, nigeze kubabaza, ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye, twebwe tuzazitera ryari? Wenda bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga, babigize nk'urwenya turabiseka, ariko igihe byari bindimo muranibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye. Twe ntidushobora kuzitera, aho ziri tukazirimbura. Igitekerezo rero cyangumyemo, ariko ntigezeho nshaje, ariko ntacyo bintwaye. Niyo mpamvu nashatse ko kuri uru rubuga tuhitoreza kuzitera, aho kugira ngo zihore zidutera, ahubwo tukazitera aho ziri, tukazirimbura kugeza ubwo zizatinya no kureba isi. Kugeza ubwo zizatinya kureba isi. Mbivuze wasi kugabuti byavuga ntabyumva, genda byumva. Wowe ntubyumva, ariko genda byumva. Kugeza ubwo zizatinya kureba isi, uretse no kuyikandagiraho, kuyireba. Kugira ngo rero ibyo bigerweho, hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye, ariko kuri njye numva byoroshye. Wambaza ute se kuki uvuga ko byoroshye? Impamvu ya mbere ni uko shitani Yesu yayitsinze. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri ni uko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha, akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana roho mbi, akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa Data. Izo ni impamvu ebyiri zikomeye
turamutse tuzihaye agaciro tukemera ko Yesu avuga ukuri kwatabeshya nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka. Impamvu ya gatatu ni uko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose, kandi mu byaremwe shitani nayo ikaba irimo ari ikiremwa umuntu agomba gutegeka. Impamvu ya kane ni uko shitani uko abantu bayibwira atari kwiri, abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange ariko si byo, kubera ikidakomeye ni igicibwa ni kivume. Twe tuyirwanya turi abatoni b'Imana, turi bikomangoma, turi abana b'umwami utegeka mu ijuru no ku isi. Odio rero mu nta muntwaro ndimo gukoresha ni ugushyiraho odio. Odio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri: kumenya ububasha Imana yaguhaye, kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti, umuhanuzi n'umwami, kandi genda iguha n'inema n'izindi mbaraga mu masakaramentu uhabwa ya buri gihe. Uwo mu Rwanda intwaro afite n'ebyiri gusa, iya mbere ni amayeri, iya kabiri ni iterabwoba. Nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho odiyo z'urugamba tuba twarwanye, kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha, ko ntushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde. Mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora, mugende mumenya n'ububwa bwazo. Icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego wibeshye ko ari Foste ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana wabuguye mu mutego. Kububasha si ubwa Foste, ububasha ni ubwa Yesu. Yesu Foste azirukana mu izina rya Yesu. Ubwo rero ububasha ni ubwa Yesu, nawe nuzirukana mu izina rya Yesu, Yesu umwemera umukunda mwunze ubumwe uzazitsinda. Aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Foste. Undi mutego nanga ko wagwamo naho zivuga, kubera ko ari igihe tuba tuvugana n'igihe ziba zibwira, ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Foste, nanone wabuguye mu mutego, ntabwo ari umwihariko wawe. Nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira. Aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego, ndagira ngo umubwire ko amagambo zibwira Foste nayo zibwira muntu, muntu wese uzatatse, muntu wese uzirwaye. Aho zivuga Foste uzajya ushyiramo izina ryawe, nicyo cyoroshye. Niba ari imitego zintega, niba ari ibigeragezo zingerageresha, niba zirimo zirira uko nazikubise, niba zirimo zigira gute, ushyiremo izina ryawe, kuko nawe ubikoze zavuga izina ryawe, kuko ntizavuga izina ryawe mutahuye. Ntabwo rero umwihariko wa Foste. Ntabwo rero odiyo nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Foste ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icyo akurusha.
nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Faustin uyu munsi akora nawe wabikora. Uti kubera iki? Akigusubiza. Impamvu ibyo Faustin akora nawe wabikora nuko Faustin nta kintu na kimwe akurusha. Batisimu wahawe, Faustin yahawe niyo nawe wahawe. Ni batisimu. Ugukomezwa Faustin yahawe niko nawe wahawe. Ukaristiya Faustin ahabwa niyo nawe uhabwa. Mbese ahabwa amasakaramentu nkuko nawe uyahabwa. Ntacyo rero Faustin akurusha. Icyo nicyo nshaka ko wumva. Icyo nemera Faustin ashobora kuba kurusha niba ari bwo gitangira ariko. Kuba atangiye kera ntacyo abarusha. Ariko niba ari bwo gitangira icyo nemera Faustin ashobora kuba kurusha n'ubunararibonye kubera igihe abimazemo. Kubera uburambe. Burambe mu kazi, burambe bugira icyo butanga. Wenda wo kubyumva uyu munsi si kwa byumva kubera uburambe afite. Nico cyonyine. Ubwo burambe rero niyo myumvire nibyo nanze gusazana. Nshaka kubisiga ku isi. Kugira ngo wo ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Faustin yabikoraga gute. Ese Faustin byamugendekeye gute? Nshaka kubigusigira. Kuko uko nanjye natojwe n'abandi. Abandi utaga mu kwiremera abantanze muri karismatike, ko mbikora nk'umu karismatike, abantanze muri karismatike bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje. Wenda bantoje ikoranabuhanga ritaraza twandika mu dukayi. Twe twarandikaga mu dukayi, genda wandika buri kantu. Ubu nambajije inyigisho ya mbere nawe muri karismatike zose ndazifite. Nta gakayi kanjye na kamwe nataye. Mbazwa nuko usigaye ujya ahantu mu bakarismatike ugiye no kubaha inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi. Udukayi twanjye twose ndadufite. Bagendaga rero badutoza buhoro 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 buhoro. Yego uko abantu batozwa nanone siko bose batera intambwe. Hari abatozwa bakagenda bakabirambika, hari n'abatozwa bakabikoresha. Ndi umwe rero mu babikoresheje. Urebe ikoranabuhanga ryaraje sinakubwira ngo ufate agakayi. Niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo kuko wabonaga ndetse kenshi bari harira ibindi ariko natwe turikireho ibigomba kudufasha kugira ngo rero bikugirire akamaro. Suko uzafata Faustin nk'umuntu udasanzwe, nuko uzafata Faustin nk'umuntu usanzwe nkawe, ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora. Ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho, ukumva ko utagomba kugarukira aho Faustin yagarukiye, ahubwo ugomba kurenzaho. Mu Kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha. Naho ngaho nshaka ko tugera, ntugarukira aho Faustin yagarukiye, ahubwo ukarenzaho ugatumbagira, nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe. Murakoze rero, reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Umubyeyi wacu Bikira Mariya, izi mbuga ni zawe. Ndagusaba kandi ngo uture abana bawe bazikurikirana kugira ngo ube ari wowe ubatoza, kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo.
bikira mariya nyirimpuhwe wibuke ko ntabigeze kumva ko washubije inyuma waguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umpagarire uko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza ntibirengagize ibyo nkubwira ubyumva sekibi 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 niki urinde sekibi niki kweli urinde sekibi sekibi udusakuriza urashaka iki urashaka iki wowe ndashaka iki ndashaka kubarimbura sekibi ndashaka kubarimbura Ni tere kwa mugabo warushaka w'ikweli. Urashaka iki? Urashaka iki? Urashaka iki? Ndashaka kubarimbura. Ndakibi. Muri bande mukora iki? Sekibi. Ako se ni ibiki? Urashaka iki wa mugabo? Ni ibiki mukora? Sekibi. Ndagutegetse mu izina rya Kristo umwami wagutsinze. Vuga ibyo ukora byose mu buzima bwa nibyo ukora muri iki gihugu no ku isi yose gira vuba kandi kutinda kubivuga ubutabera bw'Imana buguha ibihano bisumba ibindi bihano byose ibihano bitigeze bihabwa indi shitani byikubye inshuro triyari miliyari 800 ukubye karindwi inshuro 70 kuri buri segonde utinda kubivuga gira vuba Sekibi. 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 Ibikorwa akoraga mu mitungo yabo ibikorwa akoraga muri iki gihugu ibikorwa akoraga muri aka karere ibikorwa akoraga ku isi ibikorwa akoraga mu nzuzi ibiyaga n'inyanja ibikorwa akoraga mu kirere ibikorwa akoraga mu isanzure ibikorwa akoraga mu butayu ibikorwa akoraga mu bwenge bw'abantu mu bitekerezo byabo no muri roho zabo ibikorwa akoraga mu mibiri y'abantu ibikorwa akoraga mu nyamaswa n'amatungo ibikorwa akoraga mu butaka ibikorwa akoraga mu myaka no mu biribwa no mu bimera ibikorwa akoraga byose ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami amashitani n'ububasha n'imbaraga n'amayeri byabikoraga byose ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami byose mbiroke mu nyenga y'irimbukiro sekibi ariko wa mugabo ndi gushaka watwihoreye watwihoreye kwe mbiho mukwiriye watwihoreye
watwihoreye ko twe twimerewe ne be tumeze neza watwihoreye mwari mumeze neza gute What's going on? Wavuze ngo mwashakaga iki n'iki mukabibona? Twashakaga amagi tukayabona. Twashakaga amafi tukayabona. Twashakaga toci tukakabona. Buri kantu kose twashakaga tukakabonaga. Mwabibonaga ye? Twashaka amata tukayabona. Twashaka amazi tukayabona. Mwabibonaga ye? Mwabibonaga he? Mwabibona. Kuki utatwihorera kweri? Kuki utatureka ngo natwe tubeho nk'uko nawe ubayeho? Waturetse, turakwinginze tureke. Tureke. Ibyo byose mwabibonaga he? Mwabibonaga he? Ugiye kuhatwirukana pe. Wiyemeje kuhatwirukana. Ni hehe mwabibonaga? Niye mwabibonaga se kibi mwabibonaga he twashakaga agafi gatetse kadakaranze tukakabona kakaduhumurira neza tugashaka amagi tukayabona ariko noneho dore ibyo byose mwabibonaga he twabitumeze neza tumeze neza twibereyeho neza nta kibazo ariko dore mushe kuturimbura ngo waje kutubuza ibyishimo ngo waje kutwambura icyo twari dufite kwiba Nacho. Sechibi. Ibyo byose mwabibonaga he? Sechibi. Mwabibonaga he? Twabitongere. Twarabitongereye. Mwabitongereye he? Twarabitongereye mu nyanja. Twabitongera. Mu bworozi bw'inkoko agiye turabitongera kugira ngo tubyigaruze maragiye turabyitongera kugira ngo tubyigaruze wa muntu we mwarabitongereye kugira ngo mubyigarurire yego hanyuma mubitongereye byagendaga gute iyo mubitongereye bigenda gute yewe aho twari turimo twabiryaga tukanezererwa kuko icyo gihe nicyo twabiryaga abo mwari murimo babiryaga mukanezererwa tukanezererwa tukumva tumeze neza we tukumva nacyo dufite ubuzima buriya ikintu kituryohera niba ubu butabizi ifi ituryoherwa n'ifi ifi buriya tukanezererwa cyane kubera iki ifi baryohera baza kukaturyohera noneho ka gasupu kayo n'agasosi kayo kagera mu bwonko bwacu tukumva turaruhutse za siteresi zose twari dufite zanyu kwa kubirukansa tubahigahiga wagira ngo buriya tukumva twaruhutse tumara umunsi wose tubahiga tumara umunsi wose tubashakisha tumara umunsi wose turi muri guruka shakisha hari uko iyo tumaze tukajya ku gafi n'agasosi turanezererwa we turanezererwa agafi karaturyohera cyane agafi buriya karaturyohera bikabije
ego nayo maji aduhumurira neza aduhumurira neza buriya tukanezererwa nibyo bintu tujye dukumbura kurya ku isi nibyo bintu mukumbura kurya ku isi nibyo bintu biduhumurira neza tujye dukumbura kurya ku isi tukaza ku isi tukiturira hano tukanezererwa tukabirya biduhumurira neza buriya iyo bibaye neza bigenda bite iya hari n'ikindi kitunezeza abana batoya uruhinshi hari amazi bya bibabi bajya bakoresha bakaba karabishe bidukumurira neza buriya ibibabi bakoresha bakaba karabishe yego ibigo byabibabi bya kinyarwanda urabizi bajya bakandisha abana barimo kubakanda umubiri barimo kubakanda amagufa ngo akomere cyangwa no kukuboza neza ibyo bintu biduhumurira neza umuhumuro wabyo uraturyohera gatudoshye tuba tunezerewe hanyuma iyo umuhumuro wabyo ubaryoheye bigenda gute biratunezeza buriya twe turaryoherwa iyo babikoresheje tuba twarabitongereye tubifiteho ububasha ni natwo tubibaha iyo babikoresheje buriya baba barimo kudusana umubiri wacu baba barimo kudusana barimo kuduha ka masaje barimo kudusana nyine barimo kutudetesha turanezererwa kandi mu bikorwa bikoze uwo mwana baba barimo kumutugabira mbese turagenda iyo tumugezeho ububasha tudushyira mu mwanya wabo buriya bakatwitaho nka kapepe bakatwitaho bakaturira mwishyira mu mwanya w'uwo mwana bakabitaho bakabarira yego wabimenye rero bakatuma bakatwitaho turabikunda iyo baduhaye noneho k'agasosi k'amafi iyo turi guhera turanezererwa tugakura tumeze neza tukumva ko isi yari iyacu mukumva ko isi ari iyanyu hari uwo mwakumva ko isi ari iyanyu bikagenda bite tukayibamo yewe tukayibamo tukicaramo nk'uko nawe yicayemo tukabamo tukarya tukanywa tukanezererwa wa muntu waretse ubaye mu mwanya wanjye bakaguha kuba ku isi wakwifuza kwibera ku isi buri munsi retewe wowe ntabwo utwifurize neza uba ushaka ibyiza byose bibi byawe kubera icyo uvuga ngo mbaye mu mwanya wawe bakama kuba ku isi nakumva anezerewe unezerewe kuko utazahawe aho turi ntabwo uzi aho twakiriwe kuba turi ntabwo uzi aho tuba twishyishe ukuntu haba hasi nawe mu rugo rwawe ntabwo wifuza kuba uri mu mwanda none wowe uzi umwanda tuba turimo uzi umwanda tuba turimo ariko ni natwe tubonye umuntu udufashe he bimeze gutyo turanezererwa muba muri mu mwanda ibuze gutyo tuba turi mu mwanda unuka umeze nabi unuka bikabije umuntu nyamuntu ntabwo yashobora kuhatura ari muzima ntabwo bishoboka ariko natwe tubonye ubwo tugera ku isi bakaduhindukira bakadukarabya bakatumasa bakaduha uturyoshe bakatwitaho tuyishyira mu mwanya w'abana batoya nyine tukateka natwe tukibera mu biganza by'abantu bakatwitaho tugakura batwitayeho biratunezeza buriya ntabwo bizi niyo bintu biri kutunezeza cyane mugakura babitayeho se namwe murakura none se umwana yakuze ntabwo uzi ko umuntu agomba gukura niba tugira ngo umuntu yararemwe kugira ngo akomeze agume ahantu ari uko umubiri ukura n'ubwenge we burakura tugakomeza natwe tugakurira muri buto rero
namwe mugakomeza mugakurira muri we muri bo urabo bana ni iki cyerekana abana mwakuriyemo Sechibi. Ni iki cyerekana abana mwakuriyemo ndagutegetse mu izina rya Kristo umwami vuga icyerekana abana mwakuriyemo uko baba bameze Ni cyerekana abana mwakuriyemo ndagutegetse mu izina rya Kristo umwami bivuge inkota ya marayika Mikayire nigushinge mu gakanu bivuge inyundo ya Yosefu mutagatifu ni kumena umutwe ubivuge abamarayika barinzi b'abana babashinga inkota impande zose mubivuge abamarayika barinzi b'abana babashinga inkota impande zose mubivuge ni iki cyerekana abana mwakuriyemo abana twakuriyemo barateta cyane abana twakuriyemo ni bo bana bashaka buri kintu cyose kitwe cyo kwiye baba babifitiye amarari barabiharanira baraba babishaka kuko nitwe twese no gutuma ko babishaka kugira ngo tubigeho tubikoreshe tubigireho ububasha kandi natwe tubibemo tubyenjuriye hanyuma iyo barimo babiharanira bigenda bite iyo babiharanira ababyeyi babo baba bagomba kubibaka bagomba kubishakisha hepfo na ruguru iyo batari bahaye ubuzima bwabo bufite aho bugarukira bakumva ko nyine ababyeyi babo ntabwo babakunda bihagije ntabwo babakunda bihagije niho agacunzunguru gatangira niho manguhe bitangira hanyuma manguhe yatangira bikagenda bite mara ibyo nagusabye nanjye nkora icyo ushaka mara ibyo nagusabye nanjye nkora ku rukundo nuko bimeze bakabaho muri ubu buzima paka bakuze bamara gukura birangira tubatuma byinshi tugashaka ko bagera kuri byinshi iyo bamaze gukura bigenda bite iyo bamaze gukura bigenda bite habamo agasuzuguro kwa kundi wumva mu byaha kuvuga ngo umwana baramusuzugura abamusuzugura
aramusuzugura kuko akaba yaramusabye ibyo yamusabye ariko nta byiza arimo sekibi ibiki ibindi mukora ni ibiki ibindi dukora ni uko iyo bakuze hari ibyo baba bagomba kuzakura hari ibyo bagomba kuzakura rero babonye ko bagiye igihe cyageze ibyo bagomba gukora bagomba kubikora turababana murababana mubabana gute turababana kugira ngo ntibabigereho mubabana kugira ngo badakore iki ibyo bagomba gukora reka buri muntu yatumye kuri iyi si kuyatumwe kuri iyi si kugira ngo agire buri muntu afite akazi ke buri muntu afite akazi ke akazi yahawe kugira ngo akore akazi yagahawe nande we yagahawe n'abamuzanye kuri iyi si umwana agahawe n'abamuzanye kuri iyi si hanyuma mubabana gute kugira ngo batakora ibyabazanye kuri iyi si turabananiza bishoboka bagahora mu muteto nibakura bakaba bashyira abana mu bwonko bwabo iyo tubonye ko bashobora kuducika tukababana tukabavuna tukabananiza tukabarangaza dukora byose kuko tuba ububasha bakorera byose kugira ngo ntibagere aho bagomba kugera bakomeze batunezeze mu byo dushaka iyo babanejeje mu byo mushaka mwebwe mukora iki turishima murishima turishima ibindi mukora ni bike nk'izi dukora ni uko dushakisha abana bakiri batoya dushakisha imija ariko zikivuka ntabwo tumvishije ko batwite turabashakisha kugira ngo tubagireho ububasha tugireho abana babo n'abantu tubagireho ububasha bamwe bajya kuvuka twarabakoreye imihango ituma ko bazagaruka cyangwa abo bana tubakire neza nk'abana bacu n'ibyo dukora n'ibyo dukora mubakoreraho iyihe mihango umuntu utuma gusa uyu mubyeyi atwite hari imiti bamuha kugira ngo bamukomeze iyo miti rero tuba twagezeho ububasha kuri mama we no ku mwana tukaba twaramushyizeho ikintu kizatuma ko agaruka kizatuma ko umwana bamuzana tukamwakira nk'uwacu tukamubaza nk'uwacu icyo gihe tukaboha n'iby'umwana byose afite umubyeyi we akamutuzanira tukaboha iby'umwana byose kugira ngo tubashe kwiturira muri we tubashe kuba muri we kugira ngo natwe turererwe mu rugo tube mu rugo ibindi mukorera ku babyeyi kugira ngo abana muzabagireho ububasha n'ibike bateza agahinda n'ubwoba bwinshi cyane bityo tukabagiraho ububasha iyo tutabagezeho ububasha mu miti ya kinyarwanda tubagiraho ububasha tubagiraho ububasha mu mvugo kuko niba hari abantu bakimara babaho n'abagore batwite baracumura cyane
bacumura ku bagiraho ubasha iyo bazi byose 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 tubagiraho ubasha mu gucuma turabacumuza tukabacumuza niba ushaka kumenya umugore uwo ari we umubona atwite umubona atwite nibwo wamenya umugore ni iki ateye ate wowe watwite ntabwo urahura nawe njyewe turabazi kandi turabakoresha buri uko emotiyo zabo na mudu zabo zijya zihinduka turazikoresha ku buryo bacumura ibyo batugeze bacumura kiyane tukabacumuza ku gihe cyangwa ku rubyaro rwabo tukabacumuza bishoboka iyo tutabacumuje mu bitekerezo no mu bwonko bwabo mu babyaki tukabacumuza mu magambo tukabacumuza mu magambo basohora tukayatongera tukayemeza tukagirana nabo imihango itazacika bityo bagatongera nawe urubyaro bafite mu nda yawe urubyaro bafite mu nda barutongera gute ayo magambo basohora agenda direct ku rubyaro bariho bafite kuri uru rubyaro bagakura abana bafite iyo badafite ibyishimo bagira ibikomere iyo badafite ibikomere bagira urwango iyo badafite urwango bagira uburakari urumva ibyo byose kimwe muri byo cyangwa kenshi ugasanga ibyo byo abana barabifite n'abagore bacyafite batwite ibyo bintu babyirinda ntibakire nibwo umugore utwite nubwo yibuka ibyamukomerekeje kuva kera nibwo yibuka ibyahehe n'ibyahehe ibikomere byose bikaza bikamwirundaho ubwoba bukamwibasira we ntabwo utuzi wowe ntabwo urabitumenya ntabwo urabitumenya icyo ni cyo gihe cyiza cyo kwataka icyo ni cyo gihe cyiza ni cyo gihe cyiza cyo kwangiza no gusenya uzarebe bamwe kubera icyo abagabo bamwe baturuka bakava mu rugo rwabo kubera icyo rimwe bakwifuza ko abagore babo bakumibongere kubyara icyo gihe umugore yiyereka uko agiye dukurayo ibyahehe tukabizana muri ako kanya kandi buri uko abikoze aba ari gutongera aba ari kurahira yewe kimwe niyo ni kubera inda niyo mpamvu avuga nabi ese bituma ko uvuga nabi ko mwabaye dore ituma kubica ukica umuntu ahagaze ukamwica ute ukamwica mu magambo ukamutukagura dore ngo ugewe dore uko ugiye mukabyihorera bigakomeza kubaho yewe kuko aratwite aba yishe abantu nk'abangahe aba yishe bangahe none si ibyo bakora ni mwe muba mubibakoresha none ni twebwe ntabwo twabica ku ruhande ni twebwe kubera iki mutabikora mutaratwita mu buzima bwanjye rusanzwe kuba icyo mutajya bimubikora ariko aho ngaho tuzi ko emotiyo ziba zazamutse turazikoresha nk'uko wirinda utaratwita ni nako wakagombye kwirinda uri ku biti cyangwa uri ku utwite umwana wawe icyo gihe uba urimo no kumutoza akiri mu nda yawe uba uri kumutoza ubuzima bwo kuri iyi si uko biteye kugira ngo abyakire hakiri kare nubu tukabitongeraho hari ikibazo se mubitongeraho gute tuba tubishaka yewe ndetse ntabwo muzi ko mufite ubutegetsi
mukuru butegetsi ibyo muvuze mubikomeyeho mubiyemera biraba murasaba mugahabwa namu bwanyu mukareba mukarema mu magambo rero turabikoresha natwe kugira ngo kubagireho mubasha ase utatangiye kurwana n'umwana uri muri iyo nda akiri mu nda ukarwana nawe yavutse bibiri biratandukanye n'urwana nawe akiri mu nda uba ufite amahirwe y'uko uzamufata n'urwana nawe yavutse amahirwe aba ari makeya ko uzamugiraho ububasha biterwa wenda n'uburere n'uburere bwo mu rugo cyangwa n'ibyo azahura nabyo hanze ibyo tuzamwohereza amabatayo n'udutesho n'uduci n'uduci tumusunikira wenda akabyakira ariko nabwo ntabwo tuba dushobora kubyemeza ko ashobora kubyakira rero niyo mpamvu twata ku mugore utwite kugira ngo umwana tutangire kumwakira tutangire tumugireho ububasha akiri mu nda ya mama we najya no kuvuka nibura dufite aho dutangirira twatangiriye mbese ntabwo biba bigoranye buri uzareba wowe ubwawe uzabigenzura umugore ashobora kubyara yarangiza kubyara umwana akahita arwara yajya kwa muganga bakamubwira ngo nta kibazo bizakemuka naramuka arengeje iki gihe yategereza iki gihe ni bibi ariko ni ukubera ko umwana tuba twaratangiye akiri mu nda ye akiri mu nda ya mama we rero kugeza kigeze akajya kwa muganga akabura solusiyo agenda bakatwitira bakatugana bakabegera nicyo tuba dushaka nicyo gihe wumva ngo wagiye gukoresha ku miti ya kinyarwanda kugira ngo akire iki n'iki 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 umwana ibi ngibi ntabwo bikizwa n'imiti bikizwa n'iki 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 ni ukugira ngo akizemo noneho tubanzemo uwo mwana nicyo tuba dushaka naho umwana ushobora kuba muzima burundu ngo yavutse ngo nta ndwara afite twese mwagiye mureka uwo mubizi uwo mubizi sekibi ntibikareko none si umubyeyi y'umugore utwite inda ye yahesheje umugisha nawe mushobora umwana we mushobora kumugiraho ububasha birashimisha rwose yahesheje umugisha gute mbanza umusobanuro yahesheje umugisha gute gutete nyine umusaseridoti yayihaye umugisha se wumva ko ujya muri niko niko ujya mu ntebe ya penetensiya wavayo ukumva ko ibyaha wabikijijwe ukongera ugasubira kubera icyo usubirayo kuri ubu ujya ukora icyaha kuri ubu wacyumuye turikize maze kuba wumva ko umugisha ashobora kuwuhabwa akagasubira agakora ibishobora kutwinjiza umugisha ashobora kuwuhabwa ariko yasubira agakora ibishobora kubinjiza none se kuki wowe ujya guhabwa penetensiya warangiza ukumva ko wakize wabaye umushasha ariko mu minsi itatu ukasubirayo cyangwa n'umunsi ukurikiyeho bishoboka wasubirayo wenda niba ari buhabwe umugisha buri munsi ntabwo twavuga iki ariko umuntu n'umunsi uramwataka turiho kuvuga ubuzimana yanyu rero ntabwo mwahabwa umugisha mukumva ko mwahabwa umugisha byarangiye hari urugamba mwiteguye ntabwo murumva byarangira gutyo bikarangira gutyo n'ibirangira gutyo tuzabaha
kutugomba guturana namwe ntabwo ushobora kurangira gutyo. Sekibintu yahawe umugisha yego inda yayihaye umugisha ariko ahubwo nayicaye mihe si mu mubiri w'umubyeyi we uwo mubiri se wowe umeze neza ese umutima w'uwo mubyeyi umeze neza ese ibitekerezo bye bimeze gute tujya tubyataka yuko twituriye mu mutima we yuko twituriye mu bitekerezo bye ibyo ntabwo mucyo mubyibaza kuko iyo umubyeyi acumuye iyo umubyeyi yakoze ikosa byose bigera ku mwana ni nk'uko aba yariye ibiryo buri kintu cyose ashize mu nda kigera ku mwana none se uramubwira ngo uramubwira ibiki wamuhaye umugisha mvuga niba atazongera kubaho kuri iyi si yazo sekibi none se Ingabire umwana aremanywa ntizishobora kubatsinda ntimumugire ububasha ibyo birashoboka ibyo ngibyo ibyo birashoboka niyo mpamvu dutangira akiri mu nda iri mu nda ya mama we kuko tuba tuzi ko mama we ntagatunganye bihagije eza umuntu ni mugari kandi aba yarabayeho igihe kirekire aba yarabayeho igihe kirekire kuva avuka kugeza ku myaka agezeho aho ari we atwitiye hari byinshi aba yarakiyemo aba yarakoze aho twamupatiye aho twamutongereye aho twakoze ibihango nawe urumva ibyo byose ni ibintu turimo biba biri mu mubyeyi umwana aba ari kurwana nabyo urumva intambwe z'umwana ziba zirimo kurwana nabyo tubyanze ariko kubera ko ari buri kintu arya buri kintu akoze biriya bigera ku mubyeyi umubyeyi we ubwe adafashije izo ngabire ingabire zirazima zigera aho ngaho zigasa nkaho zirahari ariko zidafite sapoti rero iyo umwana avutse izo ngabire tuba tugomba kuzizimya burundu niyo mpamvu dushyiraho indwara cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo batugane tuzizimye burundu tuzizimye ntizikore umwana akura ariko nta kintu afite tutinya nonese kuvuga ngo umubyeyi aba agomba guha sapoti ingabire z'umwana yaha sapoti ingabire z'umwana gute aba agomba kumuha sapoti umubyeyi aba agomba guprotekita aba agomba guprotekita izo ngabire z'uwo mwana nk'uko wumva ko ingabire zirakura kandi ingabire y'uyu mukavuyo ntabwo zikora zikorera ahantu hatuje ngo iki se kibi sekibi ndagutegetse mu izina rya kirisito umwami bivuge ndagutegetse mu izina rya kirisito umwami bivuge abamarayika bashinzwe kurinda abana bari mu nda za ba nyina nibagushinga inkoto bivuge byose abamarayika bashinzwe kurinda abana bari mu nda nibakumanureho inkota zabo byose ubivuge sekibi yego ababyeyi baba bagomba guha abana bari mu nda sapoti gute ingabire baba bagomba kwitagatifuza
baba bagomba kwitagatifuza ubuzima bwabo bwose bakirinda icyatuma ko bava mu butagatifu bacumura bagaharanira ubutungane. Nicyo gihe cyo guharanira ubutungane, kuko icyo gihe ntabwo ari kubaho wenyine, ari kubaho ndagutegetse mu izina rya Kristo Umwami bivuge. Sechibi nyundo ya Yosefu mutagatifu ushinzwe kurinda ingo, ni kukubite mu mutwe kujanja kubivuge. Inyundo ya Yosefu mutagatifu ni kujanja kubivuge. Sechibi ngo wagomba kugira gute? Ababyeyi baba bagomba kwitagatifuza, baba bagomba gutunganira Imana bishoboka, kugira ngo ntibangize. Ndagutegetse mu izina rya Kristo Umwami bivuge. Umubyeyi Bikira Mariya nagukandagira kumwe n'umutwe, ubusugi bwa Bikira Mariya nibukurimbure, ubutasamanywa icyaha bwa Bikira Mariya nibukurimbure, ubutasamanywa icyaha bwa Bikira Mariya nibukurimbure, ubutasamanywa icyaha bwa Bikira Mariya nibukurimbure. Murimbuje ubutasamanywa icyaha bwa Bikira Mariya nyina wa Jambo. Sechibi ndagutegetse mu izina rya Kristo Umwami bivuge. Ibintu ntabwo ari byo, ibiti bitari byo, ibintu ntabwo ari byo. Kumenya ibi bintu byose muri iki gihe, mu kihe gihe? Muri iki gihe ntabwo ari byo, ntabwo ari byo rwose. Kubera icyo uvuga ngo muri iki gihe, muri iki gihe hari iki? Muri iki gihe aho abatagatifu bashaka kugera ku isi, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Kubera icyo uvuga ko muri iki gihe abatagatifu bashaka kugera ku isi, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Niba bimenya ntabwo tuzongera kubaho. Abatagatifu bashaka nawe watagatifu izo mbyaro ntagatifu turi kurwana nazo muri iyi minsi, izo mbyaro ntagatifu turi kurwana ko zitavuka, izo mbyaro ntagatifu tudashaka ko zigera ku isi muri iyi minsi. Reka ntabwo ari byo. Imbyaro ntagatifu mudashaka ko zivuka ni izihe? Ni imbyaro ntagatifu, ni izo mbyaro twafunze kuva kera kugira ngo ntizivuke, ntizibeho. Muri iyo minsi tumaze igihe turi kubirwaniraho noneho dore kuvuga
tukamenya ibyo barimo ibyo barimo gukora tukamenya uburyo bwo kubataka tukamenya uburyo bwo kubohereza ibitero byacu ubutesho bwacu drama amarari bikiza gotiateri tukamenya uburyo tubataka ariko naho turimo kugenda tubona ko bari kutwikuraho bari kugenda ibintu byabo bimwe ntabwo bisigaye bigaragara neza gake gake nubwo turi kubibona ahandi ntabwo turi kubibona bikomeye ubuse nibigera aho tutashobora kumenya ubuzima bwabo tutashobora kumenya ibiri kuba tutashobora kumenya ibibagenga n'ibyo barimo guharanira ibyo bashaka ibiki ngo tubumenye uburyo bwo kubatakamo bakabintungane batarabyara abo bana nibababyara mu butungane bwabo bizagenda gute wabonuwe bizagenda gute muri iki gihe tumeze nabi muri iki gihe twihisha tumeze nabi tugura duhiga ibiki n'ibiki bizagenda gute bizagenda gute kuko iki kibazo dufite none se abo babyeyi bagomba kubyara abo bana mwababwiwe n'iki turabayobewe tubazi nyine ariko ibintu bitubazi turabazi turabizi nuko twari abafunze tutabazi twari abafunze tutabizi mwabwiwe n'iki se ko aribo bazabyara abo bana turabizi mwabimenye ryari nuko tuyobewe niba nshobora kukubwira ngo ubuzima bw'umuntu mbambuzi bwose uko yabyutse paka agiye kuryama uko ari kurya uryo ari kurota n'ubucuruzi ibyo bintu bye twa ngo twabimenya mwabimenye ryari ko abo bana bazavuka ubu tubaze ubusa twe dufite ibibazo bikomeye wowe tubaze ubutuntu tutafite na gahunda tubaze ubusa mufite ibibazo bikomeye bimeze gute sekibi mufite ibibazo bikomeye bimeze gute sekibi ufite ibibazo bikomeye wowe wituvugisha kandi bidutesha umutwe wudutesha umutwe dufite ibibazo bikomeye bisa n'ibyo ngibyo uri kutubaza ibibazo bikomeye biruta ibyo ndimo mbabaza ni ibihe uri kutubaza utuntu tutamenya uri kutu ibibazo bikomeye mufite ni ibihe sekibi ndagutegetse mu izina rya kirisitu umwami vuga ibibazo bikomeye mufite bikira mariya nyina wa jambo nagukandagira kumena umutwe uvuga ibibazo bikomeye byose mufite gira vuba sekibi ibibazo bikomeye mufite ni ibihe ntabwo ushobora kubyumva ntabwo ushobora kubyumva ariko dufite ibibazo bikomeye dufite ibibazo bikomeye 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 ibibazo bikomeye mufite ni ibihe ibibazo bikomeye ni ibihe bibazo bikomeye mufite dufite ibibazo by'abo bantu batigeze abantu twafungiye imbyaro kera ubu turi guhangana n'urubyaro rwabo kugira ngo nirubeho kandi tuzi ko ibibazo twarabikemuye kuva kera ariko ubu izo mbyaro zose ziri ku ibibazo bikomeye ibibazo bikomeye mufite ni ibihe urumva dufite ibibazo bikomeye sekibi
ibibazo bikomeye mufite nibi ufite ibibazo dufite ibibazo by'izo mibyaro biduhangayikishije tukagira ibibazo byabatwaye ifashe roho zabo bakaba barimo kubabuka tukagira ibibazo yuko abo bantu bose twagize abasazi abo bose twagwaje mu mutwe tukagira abasazi dufite impungenge yuko bari kubohoka barimo kugenda babohoka ntibabohoka bakasusura byinshi byose ni ikibazo tukagira ibibazo yuko abo twafungiye mu mapirizo yacu bari kugenda bababohora nabyo n'ibindi bindi tukagira ibibazo yuko imibiri yabo turimo kugenda tubirekura tuzabaho gute tugiye gusubira aho twahoze tukagira ibibazo yuko ibiryo byose twatongereye turimo kugenda tubirekura barimo kutwirukana yewe tufite ibibazo ntabwo tuzi no kubyo kubikemuramo dufite pe dufite n'ibibazo yuko intambara zose twashobora guteza ziri kuzima ku rwego rwo hejuru yewe ibyorezo ntacyo byatumariye nta hantu na hamwe byatugejeje babuze aho dufatira pe ese izo mbyaro ntizikagira none tuzarangira burundu izo mbyaro ntizihagira tuzarangira burundu imbyaro ntizihagira muzarangira burundu imbyaro zizahagira ryari zarangira pe none se ko bagiye kubabyara barimo kubinunga mbere nta kibazo twari dufite kuko tumvaga ko muri iyo porosesi y'urubyaro muri iyo porosesi y'ayo mezi icyenda tuzagera aho tubafatira tuzagera aho tubatakira tukabafata tuvuga ngo nta kibazo n'ibiramuka bibohotse pe bakabijyana nta kibazo ko tuzakomeza twatakuba ababyeyi babo tuzakomeza twataki aho abagore batwite tuzakomeza twongere twohereze ibintu twohereze ibyo kugira ngo tubagwishe ariko tubone nibura ahantu tuyishyusha muri bo kugira ngo tugende tugenda tutwomora uru rugendo turukuturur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 
nabyo mwabisohoye bamenye ko bagomba kuba intungane nicyo gihe cyo kwitwararika nicyo gihe cyo guharanira ubutungane bishoboka nicyo gihe cyo guprotekta umwana ese icyo nabyo ni ikibazo niba bamenye ibyo twebwe tuzakurimbura asigaye ni wowe ugiye kujyana nabo ni bwo wari bujyane nabo nidutsindwa nawe uratsindwa nawe turajyana nawe turajyana he turajyana kuvunagura tukujyane muramvunagurisha iki tumereye nabi wakigabo n'iminja azabananiye niko se kibi ne n'iminja azabatesheje umutwe se kibi abo uvuga babisohoye ni bande Sekibi tureke pe ababisohoye ni bande ababisohoye ni bande ibiki yuko abagore bagomba batwite bagomba kuba batagatifu ni bande babisohoye
kamubwire kamubwire wa mugabo we ushatse watureka watureka kuko dufite agahinda gakabije ushatse watureka dufite agahinda gakabije dufite agahinda katoroshe mwe muravuga ko mufite agahinda bise bikomere ukagenda mu kino ibyo ni mu bibazo dufite nubwo byangana n'ibyanyu mufite ibibazo bimeze bite ntimufite n'ibibazo ariko ntaho mujya muracyaraho muri twe dufite ibibazo tuzuka isaha n'isaha nituramuka tutagize icyo dukora dushobora kwisanga munyenga dushobora kwisanga munyenga ntibwo tujya munyenga mwebwe mushobora kugwa ariko mukagumaho ariko se twebwe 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 kuki mutatugirira impuhwe iyo mutsinzwe mujya he munyenga yirimbikiro kandi yuba wagiyeyo iyo ugiye munyenga yirimbikiro bigenda bite uba wagiye ntabushobora kuva ntabushobora kuhava rero nicyo kibazo dufite waba watsindwa tukabatsinda ejo bundi mugakomeza mukabaho ku isi mukayibamo natwe turi kuyibamo ariko twebwe mudutsinze n'ahandi ako kanya twigira munyenga n'ububabare bukabije niko gahinda rero dufite inyenga iba ifite ububabare bumeze bute watwihoreye kuri twihorere pe turakwigira Sekibi inyenga iba ifite ububabare bumeze bute Sekibi ndagutegetse mu izina rya Kristo umwami inyenga iba ifite ububabare bumeze bute umugabo waturetse kwezi inyenga iba ifite ububabare bumeze bute sekibi inyenga iba ifite ububabare bumeze bute ufite ububabare wowe ubwawe udashobora no gushyiramo agatoki kawe ubare wowe buri bwinshi cyane buri bwinshi cyane kandi ubu wabaye wanafunzwe ubu wabaye unafunzwe ufunzwe ufunzwe gute ndashobora no kwinyeganyega ububabare ufunze udashobora kunyeganyega kubera icyo uba ufunze udashobora kunyeganyega ubufungishije iki wowe tubaza byinshi wowe urashaka iki kindi byiyoborere n'ibyacu n'ubundi ntabwo wabyiyoborere byiyoborere rwose byiyoborere sekibi ubutabera bw'imana buguhanira ko gasuzuguro sekibi kwavuze ko mumaze iminsi mu rwanda na bikira mariya iyo mu rwanda na bikira mariya muba mubona muzamutsinda turamunaniza ntacyumva wamutsinda turamunaniza gusa muramunaniza mumunaniza gute sekibi mumunaniza gute turamunaniza icyo aba yateguye tukagitegurura
tugashiraho imitego myinshi cyane abari kubohora bakagwa muri iyo mitego bakabohwa n'ibyo tuba turimo ni ukumunaniza muri ubu buryo ategura tutegurura abohora tuboha urumva kuko bari barimo kugutungana n'inama yabagiriye bakisanga bongeye baragwa ibyo kugira ngo dutinze ibintu nta kindi ariko mubizi ko n'ubundi azabatsinda ntabwo tubiyobewe ariko watubihoreye ntabwo tubiyobewe nta nubwo tugeze tubiyoberwa mbere na mbere tubifata ntabwo tujya tubiyoberwa nta nubwo tujya tubiyoberwa ubimenye tuba tubizi ariko buri gihe tubifashe iminsi igashira imyaka igahita uwo muntu wagombye kubibona agira ngo agacika intege nicyo tuba dushaka kugira ngo agere aho ngaho acika intege abivamo burundu ubibohe noneho natwe burundu ntabwo ari nkaho tuba tuzi ko batazabibona ariko tuba turimo kubyiba kugira ngo dufate umwanya mu mwanya turi kwifatira uwo muntu azahinduka tuba tuyemeje yuko tumuhindura tumwataka arambirwa akumva ko bidashoboka tukamutongera tugakomeza kumwumvisha bityo iki ni biki tugakora ibishoboka byose kugira ngo ntagire aho ahatiriza ngo arwane cyane ngo twongere tubifungure tubire kure ni nka kwa kundi ushobora kwaka umuntu ikintu wa mwaka ugasenga ko nazongere ngo iki se kibi ngo iki se kibi ububasha bwabohaga bikira mariya yabohoye ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami ubasha bwongeraga kuboha bikira mariya yabohoye ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami ubasha bwananizaga bo bikira mariya yatagatifuzaga ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami ubasha bwananizaga bo bikira mariya yatagatifuzaga ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami ubasha bwataga intege bo bikira mariya yashaka guhura ibyaha ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami ubasha bwaboshye urubyaro ndaburimbuye mu izina rya kirisitu ubasha bwabuzaga abagore batwite kwitagatifuza ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami ubasha bwabuzaga abagore batwite kwitagatifuza ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami ubasha bwatongeraga amagambo bavuga n'ibikorwa bakora ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami abana mwatongereye bose ndababohoye mu izina rya kirisitu umwami abana mwatongereye ndababohoye mu izina rya kirisitu umwami abana mwatongereye ndababohoye mu izina rya kirisitu umwami abantu bose mwateje ibisazi ndabakijije mu izina rya kirisitu umwami abantu bose mwateje ibisazi ndabakijije mu izina rya kirisitu umwami roho zose mwari mwaraboye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya kirisitu umwami roho zose mwari mwaraboye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya kirisitu umwami ububasha bwatongereye amafi ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami ububasha bwatongereye amafi n'amagi ndaburimbuye mu izina rya kirisitu umwami imitongero mwatongereye mu mafi no mu magi ndayirimbuye mu izina rya kirisitu umwami imitongero mwatongereye mu biribwa ndayirimbuye mu izina rya kirisitu umwami imitongero mwatongereye mu nyamaswa n'amatungo ndayirimbuye mu izina rya kirisitu umwami imitongero mwatongereye mu nzu z'ibiyaga n'inyanja ndabirimbuye mu izina rya kirisitu umwami ibitongero mwatongereye mu mazi ndabirimbuye mu izina rya kirisitu umwami imitongero mwatongereye mu butaka ndabirimbuye mu izina rya kirisitu umwami imitongero mwatongereye ku bana bari mu nda z'ababyeyi babo
ndabirimba mu izina rya Kristo umwami imitongero mwatongere abagore batwite ndabirimba mu ndabirimba mu izina rya Kristo umwami intambara zose mwapangaga ndazirimba mu izina rya Kristo umwami inzara n'ubukene mwatezaga ndabirimba mu izina rya Kristo umwami indwara n'ibyorezo mwatezaga ndabirimba mu izina rya Kristo umwami imigambi yose mwari mufite ndabirimba mu izina rya Kristo umwami ubasha bwarwanyaga Bikira Mariya ndabirimba mu izina rya Kristo umwami ubasha bwarwanyaga Bikira Mariya ndabirimba mu izina rya Kristo umwami amashitani yose yarwanyaga Bikira Mariya yari inkota yahurunije umutima utagira inenge wa Bikira Mariya yari mbuje inkota yahuranije umutima utagira inenge wa Bikira Mariya yari mbuje inkota yahuranije umutima utagira inenge wa Bikira Mariya yari mbuje inyundo ya Yosefu mutagatifu yari mbuje inyundo ya Yosefu mutagatifu yari mbuje ubusugi bwa Bikira Mariya nyina wa Jambo yari mbuje ubutasamanywa icyaha bwa Bikira Mariya nyina wa Jambo amashitani yose yarwanyaga Bikira Mariya ndayaribuye mu izina rya Kristo umwami amadini n'amatorero n'ibyumba mwashinze birwanya Bikira Mariya ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami ubupfumu ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami ubupfumu ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami amarozi ndayarimbuye mu izina rya Kristo umwami amarozi ndayarimbuye mu izina rya Kristo umwami byose mbiroke mu nyenga y'imbukiro byose mbiroke mu nyenga y'imbukiro byose mbiroke mu nyenga y'imbukiro sekibi sekibi nicyo usigaranye usigaranye ubutunzi bwawe ubutunzi bw'abatuye isi bose wari warafashe ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwari bwarafashe ubutunzi bw'abantu ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami imitongero watongereye ku butunzi bw'abantu ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami byose mbiroke mu nyenga y'imbukiro sekibi nicyo usigaranye nsigaranye ubwenge bwa muntu ubwenge bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami imitima y'abantu ndayibohoye mu izina rya Kristo umwami imitima y'abantu nyimitsemo Kristo umwami imitima y'abantu nyimitsemo Kristo umwami ubwenge bwa muntu mbushyizemo Roho Mutagatifu ubwenge bwa muntu mbushyizemo ububasha bwa Roho Mutagatifu ubwenge bwa muntu mbushyizemo ububasha bwa Roho Mutagatifu ubwenge bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami sekibi nicyo usigaranye yaranye amarangamutima duhora dukeneramo amarangamutima ya muntu amarangamutima y'abantu bafite imitima yoroshe amarangamutima y'abantu bafite afite imitima yoroshe imitima yoroshe duhora duteza ubwoba duba duteza urwikeke duba duteza amarangamutima y'abantu bafite imitima yoroshye ndayabohoye mu izina rya Kristo umwami ndayabohoye mu izina rya Kristo umwami byose nyashyizemo Roho Mutagatifu byose nyashyizemo Roho Mutagatifu imitima yoroshye nyimitsemo Kristo umwami imitima yoroshye nyimitsemo Kristo umwami imitima yoroshye nyimitsemo Kristo umwami n'imitima ikomeye nyimitsemo Kristo umwami imitima yose nyimitsemo Kristo umwami amarangamutima y'abatuye isi yose nyashyizemo Roho Mutagatifu kugira ngo abe ari we uyayobora byose nyashyizemo Roho Mutagatifu sekibi nicyo usigaranye pfukama munsi y'umusaraba Yesu Kristo yabambweho ku kizingo cy'amuha Yesu Kristo yatamirijwe ku misumari Yesu yateye ku musaraba munsi y'ibirenge bya Bikira Mariya nyina wa Jambo munsi y'ukwemera kwa Kiliziya imwe gatolika itunganye yashinzwe na Yesu Kristo ku ntumwa 12 munsi y'intebe ya Petero mutagatifu munsi y'impuhwe z'Imana Data munsi y'urukundo rw'Imana Data
munsi y'urubyaro imana data yageneye kukurimbura munsi y'ubutasamanywa icyabwa bikira mariya nyina wa jambo munsi y'ubwenge bwose bw'abatuye isi munsi y'ibyaremwe byose wapfukamye ubuyobe imitego n'ibitero bya sekibi ububasha bwa muntu urumuri rwa muntu umutsindo ubutabazi bw'abamarayika ubucibwe bwa shitani ubutabazi bw'abatagatifu inyenga ku isi mu rumunyu w'isi mu rurumuri rw'isi